ikibazo nyine wari ugize ariko na konti mbo twakomeje akazi dushyiramo n'akazi ki cyangwa tutaza kubarambira make you live make you I wanna make you dance. Dore kwa hano turi kumwe. Yego. Mamita inosibi. Inosibi. Isi wa kabiri yesi arakubita yesi arakubita wa kabiri yesi arakubita zere ko mumeze neza cyane abantu muri kumbona live rwose zere ko bikomeye kandi bacurangira indirimbo za Kasova Band Yes. Thank you.
Karim umeze ute amakuru umeze bon Maledizione, io voglio en l'air.
Okay.
Yizuru wana kunze na shimye micho Ese nagu kunze na zakunda nde Urura gurgwa nge Ekosha ndabyumva ndayize ako nta yifite pe umvise ko n'abakiriya twakira bazi kuririmba Thank you.
Aha, icyo nashaka kubereka rero kare. Iyo akabuno tumaze kugatera kacu, kaba kakitara ry'umutuku. Timu rumuri rusa nabi ukuntu ariko ubyihanganire. Yakabuno turangiye kugatera kacu. Kaka itara ry'umutuku. Sinzi niba muri rero. Gusa biberetse neza urabona ko kari musinga kariya si mukareba. Ucomoyemo cagi karazimba do. Hari ikintu murebamo ariko n'incana n'incobekamo kakaka karahita kanaka kabigaragaze ngakamo hano ntabwo murakareba ubu rero hano sisiteme yacu tuba turangije kuyitera neza kandi mu bya gihanga bakubwira abandi rero bagushuka wowe ngwino tugukorere telefone tugukorere taci tugukorere imiki amapiyama byose turakora amagitari yagize ibibazo byose turakora ikindi nakongeraho dufite bandi icuranga mu bukwe yitwa The Unity Band tukagira n'ibyuma by'amasonorizasiyo na dekorasiyo yo ushaka umuntu kudekorera neza akambika n'abageni rwose nimero murayisanga munsi ya screen aho ngaho aho muri kurebera iyi video ukeneye gukoresha mu ruzi ni kwa Boniteke harazwi neza uwo wabaza n'ubwo waba ugeze muri gare ya Kiramuruzi bakuhita ubaza izina Boni bahita bahakwereka nta bintu byinshi usabwa kugira ngo uhagere menye amabafu yanjye afite ibibazo n'ibindi byuma sinzi byuma mufite muzajya muza nyine tubakorere kandi twiteguye kubakira kandi mwakoze kubana natwe mugire ibihe byiza imana ibane namwe yego wewe wabashije gukora subscriber ugasharinga ugakora like ugakutera na comment kuri uru rubuga wese imana iguhe umugisha murabeho ciao ciao.